Sanze kugira inshuti nkawe. Ako bisa pe. Uyu nguyu. Ibintu uyu nguyu atarazi. Ntongere kunkoraho. Ntongere kunkoraho. Twumvikane. Mana ariko nzi umuntu yari afite tu umuntu yatoragura. Sanze kugira inshuti nkawe. Ako bisa pe. Uyu nguyu. Ibintu uyu nguyu atarazi. Mani Dube, niwe wari gucuranga. Urashaka iki mana? Mwana uzi ko urenze burya mwana. Wagira ngo ni Chicken Norris agiye kumuhoza umwana we. Cyangwa komando mu bisheke uramubona. Noneho utazi ikabutura. Mwana arenze bya hatari. Shose? Urarenze. Amasi y'akabahanzi bo musigaye mudutuburira. Gute se kandi? Musigaye muhanga nanjye ibintu ntazi. Ibiki se kandi? Kajya kumva ngo ubushyuhe, ukumva undi ngo saa moya, wasanga n'ejo muzabaririmba saa 12. Ndarengana. Eshikida. Yesu uko ni iby'abahanzi b'iyi minsi. Erega buriya na bose niko batangira amana. Reka. Ni iby'abahanzi badafite icyerekezo. Yesu uko nko neye. Cyokora bose mwese niko mutangira neza muduha imirongo fuje tujyamo neza. Ino wari nka Pasi. Mbese nzapfa mfite ubuzima bwiza. Mbese nzapfa. Ariko ubu ngubu byabaye ibintu twakora. Ngo ni bya byatsi biki. Niyo vision nyine asaba. Ako bajye musobanukirwa na vision. Bano kutwangiriza abana gusa nta kindi. Ahubwo ntabwo muzi biba bigezweho. Yani ni fake man. Ahubwo winesha umwanya wo kugenda nicurangira ahubwo nifite gahunda nyinshi zo kwikorera umunsi. Igihe mi gahunda zanjye nifite gahunda zanjye zo kwikorera. Ntacyo reka ngende. Ariko reka mubwire man. Ejo kuba twaducera. Iki? Twaducera. Kuki? Amafaranga wabucera namwe. Njye nawe amafaranga se? Ese ntuyobewe man. Njye ngo ngurimo amafaranga se? Ese nuko cya gihe. Turagabana. Nta kibazo. Urabanza uyane. Mungezeho nyine wowe urabanza uyane. Confirm. Ndagwa mbere. Urambwira amafaranga nayo ufite ngo nihane nzagusange mu rugo ngo uzayama ngo ufite ibibazo byinshi. Umva nakubwiye ngo nta gahunda mfitanye nawe, nta gahunda y'amafaranga mfitanye nawe. Mwagenda je wambwiye ko vangama bindesha umwanya. Simbi cy'Abanyarwanda. Wa mugabo uranshaka iki? Nibyo nkoze. Ibikisi. Nibyo nkoze. Ibikisi. Nta gahunda mfitanye nawe. Ndeka nkureke sibyo? Uranyambuye. So nyambuye amafaranga nawe. Wowe uvunisha amafaranga wowe utabasha no kwigura inkweto ngo ukavunisha amafaranga. Reka nkubwire atware sibyo yatware. Ejo bundi uzasanga uzatana miliyoni ukamubona ingiguhe. Wowe utora miliyoni wowe. Wowe Wowe utora miliyoni. Wowe yajyanye wa mugabo. Inkweto uzatora. Ushaka kurwa ibintu byose no kunuka. Waje. Waje.